ntabwo nigeze niga ngo ndabona akazi sibyo nta kindi kintu nakoraga nacuruzaga urumogi sibyo nkanarunwa kandi niko kazi yansanzemo urumva ryarari kugira ngo rimvemo ryagombaga gufata igihe kirekire nukuri niba ari ikintu cyari cyarananiye nari narabwiye n'Imana nari narayibwiye ngo mana unyatse umugabo waba ungerageje nukuri Yes, reka nongere ntangire ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza urukundo rwa Kristo ndetse no gufashwa n'umwuka wera bikugota hano uherereye mbere ya kamera zacu turi kumwe n'umumama Yes ashim. Yes ahimbazwe. Ko warakaye se wokabyarawe. Nago ndakaye nisi. Si yagushaririye. Isi ni ishuri. Arashya none. Yawe byihorere no gutwika. Makuru ya Yago for Wim. Yago wamunyereka namuhobera. Abamusebya ni babusebye ariko nge muhe na Yago namuhobera nkarara nsinziriye. Reka da. Biri seriye. Hagazaba sheri wanje nta muramenye uko wabona muvuza ibindi Yago ni umubyeyi ni inshuti nziza ni umuntu utekereza aho yavuye ni umuntu wahanze indirimbo azaho yakomotse ni umuntu ufasha abantu atitaye icyuri cyo atitaye kwa nakuze rero yagonda gukunda mfite n'umuntu gukunda umwana wanje aragukunda cyane ni nka kantu kahe gatoya katumye ukunda Yago Yago ni ibintu byinshi ntabwo ari gato buriya iyo uzaba ukomeye unyura mu bikomeye kandi iyo uzaba umuntu ufatika utanga ibintu bifatika Yago nabanje kumukunda yagiye kwa wa inyogoye nongera kumukunda yagiye gushyingura Paul nongera kumukunda yagi afite umukobwa bita ndamwibagiwe ubu ni urimo kumusebya aho wari sumatiga Yago nari nicaye ahantu mu shyamba nari naburaye meze nabi umugabo amaze kutwirukana mu kwezi kwa kane amaze kutwirukana n'umwana twari tumaze gatatu tutarya yego hari umuntu nahamagaye kandi ni umukozi w'Imana ndamubwira nti mukozi w'Ima nta nubwo namusabye naramubwiye nti wansengeye kw'inzara twishe tumaze gatatu tutarya yego usukuntu yambwiye yarambwiye ngo mbese nubwa mbere waba ugize inzara nanubi yo murebye sinkubeshye uwo muntu w'umutumishi wa Bwana yewe umuhanuzi w'Imana ubwo se ntiyavangiwe se muciriye hiteka ariko Imana izakubabarire Brezil wambwiye nabi inde Brezil ndanamuvuzi yarabimbwiye arambwira ngo nubwa mbere se wabe wishwe n'inzara nubwa mbere mvuze umuntu nk'uwo nguwo reka mujye bubanza mukora akazi mugire views ubundi abantu bajye babatumira ese urabutaragira views nta n'umuntu ukuzi agutumire gute ako se wamugana ibyo rero nibyo byishye umurimo w'Imana byishye umurimo w'Imana kandi Imana iraje ihembe na hane kandi nimugire ngo biri kure byaratangiye mwasenze mubwira Imana ni nk'uko twahunze muri Kongo tukabwira Imana n'udusubiza mu Rwanda tuzagukorera tuzagira gute tugarutse turayibwira ngo mana mfite umugore mwiza n'igitanda cyo kwinezeza mfite abana beza Imana yanjye niyo Yago rero niwe twari turiho winjijisha Yago umuntu aramuhamagara ariko yaramuziho ubushobozi amubwira ati Yago hano ndi kumwe n'umumama n'umwana kandi barashonje n'ukuri umwana ntabwo ari kwiga niki wamukorera yaramubajije ngo afite telefone nari mfite agatelefone gatoya ahita nyoherereza 15,000 umwana arambwira ngo ma basi mpamata ati se nindu yohereje namubwira ngo ni Yago Yago nonaha tuvugana umwana wanjye yagiye ku ishuri uyu mwaka iki gihembwe
yansigiye impano yawe kandi kuguhamagara naraguhamagaye biranga niba uri bukurikirane kino kiganiro umfashe impano yawe nzayigushikirize bizamfasha bifashe n'umwana uze kuza kumwandikira message kuri telefone yiwe eh ndaza kumwandikira uze kuza kumwandikira umubwire ati nitwa runaka ako nawe umfashije nta umuntu umwe nago yica nago bayica nawe umbereye intumwa byaba byiza erega abantu nkabariya baba bari mu bintu byinshi nabateka mutwe biki gihe hari n'umuhamagara kumva ko ari kumugambanira ese pasi ntiwabibonye abavuze se si benshi hari uwo yagiriye nabi se ariko nyine kubera Imana iramutuzaniye ya turi hano bahita muri za kimisho aka gace bakita ngo iki ahantu bahita muri kivugiza turi ahantu bita muri kivugiza munsi y'ibitaro bya Nyarugenge niho hantu duteye agatebe turi kuganira n'uyu mubyeyi tugiye kuganira ibintu byinshi cyane tuherukana kera yego kera cyane kwa Jenny and Promise yego niho hantu huse urabyibuka yarari gutwika hahi ya umva yatwitse Promise umugore ari kuvuga ati mana yanjye umugabo ndamubuze none uyu munsi ubu ngubu ari mu kwa buki 14 kuri Saint Valentin yego kandi icyo gihe twaherukanaga kuri se wow mana yakoze akazi aha uyu munsi mbese nuwo bakundanye ubwo nyine mu bigaragara Imana yaraduhuje kongiye guhura kuri Saint Valentin kandi uri kuvuga yuko utakigira umuntu mukundana aya mfite aba mama bankunda benshi oya Saint Valentin ntabwo ari aba mama n'abantuza niyo umugabo n'umugore none nge ntawe mfite umukobwa n'umuntu twika nyine ibintu biba bimeze neza mbese ubwo ndajya he munsi y'ururabo nishimiye rero kuguha ikaze ku mateka yawe wumvishe numvise bemeze gukurikira ikiganiro ahantu kuri sheni imwe uvuga ngo umugabo wawe ngo ikintu kiba baza umwana wawe ngo nuko umwana wawe yabonye ubwambure bwa papa we yego ariko mbere yuko ubwo bwambure buboneka abundi papa we mwari mubanye mu buzima bumeze gute urakoze cyane nitwa Mutuyimana Clementina niyo mazina yanjye aba no kuranga muntu mbika isura hano muri Nyarugenge ubwo ntago twari tubanye neza mu by'ukuri ntago twari tubanye neza yego ubu none aha tuvugana mukozi w'Imana reka nkubwire ushatse umugore mukajya mu rukiko mugasezerana iyo murahiye kudarapo muvuga ngo iki bisobanuye ko nkweguriye ibyanjye byose mubyaye aya kwiderapo ntago ibyo babihavugira mutabyaye ibyo babivugira imbere y'Imana mu rusengero ariko na hariya no mu byago babishyiramo hariya ngiye ibintu twasezeranye na madamu wanjye kuko nange narasezeranye yarambwiye ngo ngiyewe Ezekiyeli ukunda abaye umugabo wanjye bisobanuye ko mweguriye ibyanjye byose ubu ni ukuvuga ngo umunani w'iwabo nange ndiho uw'iwacu nawe ariho Hundi turaje turigendera. None se ngo babazi ko mugiye guhita mubikora kandi habasigiye gahunda yo mu rusengero. None se Zekiye ko ntabwo byatunejeje. Ko wabyaye ugapfusha warasetse. Narize ariko nyuma y'iminsi mike n'ubundi n'umenyura. Sibyo. None se bibaye ngombwa wowe ntubyare nk'umugabo. Wowe utabyaye. Njyewe ntabyaye. Kandi ufite umugore. Ese ko nkunda abana ubwo cyaba ari igihano Imana yanshyizemo none si kiguhaye wakwica umudamu umudamu yakwica niba umuhamagaro yaba afite ari uwo kwica nubwo nanjye yanyica nyine ni ikibazo nkuba ni ikibazo nkubajije impamvu mbikubajije urayizi ni kwa kundi tugenda tugakundana sheri tugihura ibyakubaho byose nabyemera nkabisporuta nta cyadutandukanya ngo tubayeho neza tuburaye ibyaba byose ni ngombwa ko tubisangira ibyago rero Imana iba yatuzaniye tuba tugomba kubisangira ngiye icyo kibazo narakigize cyo kwivuza tubura ubushobozi cyo kutabyara se
tubuze ubushobozi niho twabanye nabi ariko namubwira se nta hantu waba warateye inda ambwira ati hari agakecuru nigeze gutera inda reka nzajye kuzana uwo mwana nawe ugagenda umuzana umwana yamuzanye afite imyaka ibiri ubu uyu mwaka atangiye no 18 sibyo ngiyewe nkurereye uwo mwana basi niyo utaha agaciro ko ntakubyariye hanubwo waha agaciro ko nakurereye tukibazo se kuri iki kukibaza ngiye haro ndi kukibaza nk'umukozi w'Imana ko ntago wandereye ariko n'umugabo mugenzi wawe sibyo impamvu ntanze kino kiganiri wawe nuko ari umugabo mugenzi wawe kabiri uri umukozi w'Imana sibyo chimye imana ko ndi kumwe n'umukozi w'Imana kandi uri umuhanuzi urahanura bikaba bikanasohora ngende umwana w'Imana nago ndikarya rugo y'Imana nyine ushobora kuba ariko gyewe mbivuze muri langage yuko babivugaga sibyo nge sindi pasteli hari agakomedi gaherutse kunyuraho ngo mbese niba hari abashumba twe ubwo turi iki turi intama cuhuje intama zose rero duhuje ibibazo none zugiraga intama nizo zigira abashumba gusa ihene zo ntizigira abashumba none se ubwo nyine nuko bimeze rero gyewe icyo kibazo nicyo nahuye nacyo sibyo uhura n'ikibazo cyo kutabyara kandi narigeze kubyara yego umugabo wawe uramurerera akwitura kukwica anyitura kunkubita kunyica na wa wundi yabyaye mu nda ye nawe ntiyagira amahoro nawe ntiyagira amahoro uwo mugabo yarafite abandi bana nta bandi bana afite wowe urabafite ngewe ntawe yitabye imana okay tukomeza tuganira urumva impamvu yawe nuko wende icyo mwapfuye n'umugabo yena nuko ntamubyariye utamubyariye ngiye niko mbivuga ku giti cyane mu myaka mwabanye 17 ntago ugeze umubyarira hari yavuyemo yonyine aranabimenya ko aranabibona inavama bireba yego akwitura ikiri wowe kuri kumurera umwana ikintu yanyituye ni inkoni anyitura kutampahira ngiyewe ndemera nkajya nkubara nkahaha navuga nyine reka n'indongora nitunge reka nemere nge mutunga nta kibazo n'indongora nitunge ese umukristo icyo kijambo arakivuga mu kanwa none se reka nkubwire sibyo tujye tuvugisha ukuri kuba umukristo kuba umukristo ntago ari byo nibyo biriho sibyo impamvu mbivuze gucyo umugabo ari gushaka umugore kubera ko afite ubutunzi kandi ukurikiye ibyo kurya n'ubutunzi nuko azakwambika ariko ntabwo ukurikiye urukundo nese ubwo wa mugore ntiyirongoye ese umugore ajya yirongora none arakuzanye kandi akuzanye ugenza gute nyine ndakuzanye icyo gihe nta kindi ni ukugutunga nyine kugira ngo nkemurire ibibazo byankuye iwacu bivuze ngo nawe nibwo niyo system wabikoreshejemo ye kugira ngo ndebe ko nakubaka ufite umubiri ufite ubushyuhe niba ari eh nari meze nabi ntago babe harabaye indaya ngo mere ngo ubure kugira ubushyuhe uretse imana ubu yabaye ishyizeho akegeko ubu ngo biba bikaze wahura n'umugabo umwe babiri batatu bane batanu sibyo ubwo abo nibuka yena navuga ko ari 100 ngahe sina abapfuye nago mbazi n'abariho nako ukurikije abo mwabya mwaryamanye nkurikije abo twaryamanye ubwo ni nka 250 ubwo muri abo nibuka muri kategori y'indaya ubwo wari uyoboye iki nari vice perezida w'indaya musanze ee none ntibarimo guhisha si bya ibyo bakoze ibyanjye nari vice perezida w'indaya uzanabyumva hari nabagabo banje bajya bampamagara twaryamanye icyo gihe ati sha ntago twakongera ngo twubure urukundo ahabwira ubu nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza nari umusilamu banyitaga Aisha Hadija akora hehe ayo mazina uko arabiri mwa basirikari mwe bo mu Kinigi batayo 101 imunzi nta banga ririmo harimo abagabo banje kandi nakundaga abasirikari cyane rwose 5-9 oya ntago nayavuga yose nko ku munsi wasambanaga n'abagabo banga ubwo nyine deseri ya mu gitondo babaga ari nka batatu nkajya kuryama nkaruhuka iyo yari deseri ubwo nyine abantu ijoro ni couple sarega ntabwo ubusambana ari ibindi byo kugumana kozaho unyishye urugendo
hari ikindi se kandi bajya bavuga ngo indaya ngo mamuza akazi none ngura ryoshye ngo ko kanya ngo gahita ngo akubita utunota gahita nese waba wanyweye urumogi wanyweye mitsingi wanyweye icyo ushaka wo yishyizemo ibiporezo ni gute utahake y'umugabo urumva nge namushatse mukeneye ubuse nk'iyo mwabaga muri mu biciro mwavugana gatungaye nose ko ari wowe ufite irari ryawe nabaga nzira irari ryawe upfa kumbwira niba ari dutatu cyangwa tune wowe twashoboraga kurimita ukurimita n'eshanu wazirimita nose kuba widoroze mana yanjye uratunguwe nese ubwo twabanaga warigeze gukora uwo mwuga yewe nari icyamamare nari icyamamare narabikoze rwose utarabikoza ntera amabuye niko Yesu bamushyiriye indaya bayimugejeje imbere ngo Yesu ngo dore nguyu avuye gusambana arangije ati ngaho ni muhume yanditse hasi abumbuye gato yasanga bose birutse ninde utarabikoze ngo barabose ntago basambanye none birukankishijwe n'iki bari bamuzaniye iki amagambo n'icyaha bari bamuzaniye iki nuko rero umuntu uvuye mu ndaya twikomereze uturumbutse mu ndaya uvuye yushatse umugabo yego utarigeze amenyera umwuga w'uburaya ubundi ubwo urumva mwari gushobokana mada kankubwira ukuntu twari gushobokana n'abadukurikiye badyandike muri comment ibana bivuge uzi impamvu twari gushobokana akazi nari inkazi sibyo kabiri nta wacu nari mfite nta babyeyi nari mfite urumva impamvu rero nari kumufata neza nta mama nta data nta barumuna banje nta adresse iwacu baragurishije n'insi nimwe sinayibona urumva nari bugehe nari ngiriwe umugisha mbonye umuntu ushyira mu nzu akanyishyurira inzu ni gute ntari kubaka niyo nari bumuci nyuma nari mfite ubwenge nari bujye kurahatareba sibyo ariko kugira ngo nubakane nawe kubera ko namukundaga ako kantu uvuze ngo niyo namuci nyuma kubera icy'abagore benshi baci nyuma abagabo babo imfunda kubikorera mu ngi wabo ngewe impamvu nge ndi bubivuge nge ndivuga nago ndi bubuga abandi bagore babaci nyuma cyane ko muri ino minsi hari abagore bagezeyo sibyo umugabo yakuguriye imodoka yakugaburiye yakwambitse umutuye kumuci inyuma ariko giye namuciye inyuma kubw'ubuzima bubi yahembwaga ibihumbi umunani ibihumbi umunani twabaga mu nzu y'ibihumbi cumi na bitanu ku kwezi cyangwa ku munsi ku kwezi niyo yahembwaga yari yaratse keredi namushatse yaratse keredi ari n'umusore nta kibanza yigeze agura ngo narakimuhombeje nta bundi bushobozi nta handi twari guhinga nawe ntagiri wabo wahinga icyo gihe rero namuciye inyuma kubera ubuzima twari turimo kuko n'ubundi yari yansanze muri wa mwuga w'uburayi ngaho nyumvira nk'ibi bintu ubivuze ko amuciye inyuma cyane kandi ubu wasanga atanabizi ko ibyo bintu wabikoze ntiri uri bushya iri joro umva nkubwira iri joro haraza gushya ngewe ibintu nushaka ugisohore nonaha ubu tuvugana ngewe umugabo wanjye namusabye imbabazi nimara kwakira agakiza wamuciye inyuma kangahe ntabwo nakabara nese mbeshye uri bumurikana ahembwa umunani ibihumbi umunani wari yaranje kuvuga ati ndamuci inyuma kugira ngo nange nzanayo tuzongera kugira ngo twishyure inzu n'umwana rye nange ndye ubuse ntabwo yabimenyaga mada yari kubibwirwa n'icyo ari mu kazi iki yabaga ari mu kazi nonese ikibari cy'iminsi cumi n'itanu yari buze si ukwiyoberanya yari umusirikare erega nabaho bageze baba bafite abandi bagore si bose ariko harimo ababagira none se uza abagore yari afite uza bajyaga bampamagara uza abo yatereteraga mu matwi nibo bari benshi yanyisha umutima kera agahembwa ibihumbi umunani ibihumbi umunani yibera mu kazi nawe aho uri mu rugo ugasigara winjiza abagabo ntabwo nabashyiraga mu nzu yanjye ngese nabashyiraga mu nzu yanjye byagendaga gute nabasangaga mu kabari ubundi nkajya muri buwate amarogi yabaga ahari
umugore hari akwa faida habaga hari ya maroji yego sambwire hari abatahazi se abimusanze ntimuhazi kwa faida habaga ya maroji hari yo nakabari ese ubwo kwa rumbwiye ngo sambwire ngo hanyereke nzuragira ngo nanye nje muri roho oya reka nkubwire suru umukozi w'Imana se ese umukozi w'Imana none se je sinakijijwe uragira ibyo sinyibigenda code wavuze ngo ibijya hanuye nibidasora ngo azajya gucuruza maroji niki va kuri pastor Claude ubundi wowe ubona ari muzima iki ubona ari muzima ugumwemera pastor Claude yewe niba hari umwemera antera ibuye kankubwire ngira iki umunengera ikintu umunengera ajya kuvuga ibintu atahagazeho ku makuru y'Imana ijuru ntago rivuga indimi ebyiri iyo rivuze ngo n'ugufungwa n'ugufungwa niba ari ugufungurwa n'ugufungurwa sibyo wowe uragiye ndamunenga ibintu bibiri ntabangagira kabiri arahubuka ashaze kuvuga ko ari umugore arahubuka arenze n'abagore nise ngo ntabwanzi sinaziranye nawe nta n'igikombe yamperamo ngo nkinywereho ariko niba ijambo ry'Imana riratubwira ngo tubimva niba nje nka kwihanira nka kubwira ngo jewe nasambanye naciye umugabo inyuma ugahita wirukanka ukabimubwira icyo gihe ubayimva cyangwa urabisohoye ese hari ibanga ryawe yigeze amena mada ntaryo yamenye ariko yamenye abagenzi banjye wowe urafata sibyo urafata pastor Mutesi sibyo afite igikomere ki ntabwo kizi nta nubwo mwigeze muganira ngakubwire ngo iki gikomere byagenze gutya yenda yanakubwiye bikeye sibyo ariko byose ntago ariko yabikubwiye uragiye umwanitse ku karubanda yavuze iki kuri pastor Mutesi yavuze ko ngo ingozi ingahe ngo zitemewe ubwa mbere yabanje kumushigikira sibyo ubwa kabiraza ari kubasenya nuri yuri hanze ngo niba bamwita nta ntabwo Ariane sibyo afasha amabuye nta nubwo yihisha inyuma ya kamera sibyo afasha amabuye agiye gushyingura abantu mu mugezi aba bantu nibo bari gutuma tutabona amasezerano yacu Ezekiye abantu batubujije amasezerano abantu badusibiye amayira nk'abantu yasengeye babonye ari kujya gushingura abo bantu yarabanejeje uyu munsi yibereye inshuti na Sarongo yewe ni ngaha nimuragure uruyuzi rwa Sarongo rurakora none urabona atamukuru yese uruyuzi nyine baratera bose bifatanye ujeze kuvuga ko Korode ubutayari yamaze kuba umupfumu bya none se ubundi ntabwo yariwe Mundi yari byari bitarajya mu kumugaragara Imana nibivuze ngo nje guhemba no guhana nje kwanika none sizahera kuki izahita ibigaragaza ibajyane kwa Sarongo ibajyane kwa wa mupfumu njya mbona na ubipfumaguza uracyabona sibyo Satani ari gukora kumugaragara umugore ari gusambana bakajyana yo kamera ngo bamufasha ari gusambana bamwe bakabateza inzuki abandi bakabamatanisha si Satani urimo gukora kumugaragara bira bintu byo kumanatanisha abantu niko nokuri nugutwika nge niko mbifata nge mpamye dore impamvu mpamye katari ukuri biriya bintu nabwo ari ukuri Ezekiye cano yawe urasengeye kandi uko wayibonye izaguma ikora umurimo w'Imana uzambabaririye cano ntizaje kuri biriya bintu nge biriya bintu nubwo najya kubifata ugira ngo umenye kwari byo koko kuko ntabwo nemera ko biriya bintu bakina babamatanisha bamatana erega Imana yigeze kuvuga ngo 93 nari mutoya ariko nari nzi ubwenge Imana yigeze kuvuga ngo hazaza ibihe birushya aho Satani azakora kumugaragara sibyo ara Imana irangije iravuga ngo hazaba abantu bikunda bakunda n'impiya umugore azanga umugabo umugabo yanga umugore umwana yanga ababyeyi be ntago ari byo turimo Satani ntari gukora kumugaragaro hari umubyeyi uri muri Amerika aherutse kumpamagara arangije arambwira ngo umupasteri yaramuhamagaye aramubwira ngo natamuhereza 500,000 azahita apfa ndamubwira nti yamwime noneho uhita upfa na nubu ngo baracyahari abo sibo barimo kudusibira mayira
abo sibo batwiciye Imana yari yafukuye akariba kugira ngo abakizwa bakizwe abashaka abafite bakijijwe wabwirije ubutumwa bwiza bagufashe none baraje nkabo ba korode basiba mayira uhamagaye umuntu ngo nge nutayampa urapfa uri Imana ye wabwije abantu kose madakorode nta kindi kintu mupfa sinamuzi nanabona kino kiganiro azandikeho comment ko yabanze naba naranahuye nawe Imana yo mwijurira rero nkize ngo wende ugikora uri ya mwuga oya hari ubwo hari ahantu mwigeze muhuye aho twakubitaniye naba mbeshye hari umuntu w'umugore yazanye avuga ko ari umugore we ni babe batwika niko navuga nuko wafata umuntu nuko wamfata ukajya kwitwikisha ngo ni umugore we none se ko yari umudevorce azanye umugore gute yego ahubwo se umugore mwa divorceje aragaruka kwicarana nawe kuri kamera gute binyuze mu izihenzira ahubwo za kiyeri wambaye impeta umaze kuyambara ugeze mu rugo yikuramo uza hano kuri kamera ntiwerekana ko ufite umugore baguhamagara mu gikari ukavuga ko nta mugore ugira none uri amugore avuye ko ari umudevorce kandi nkaba nzi ko afite umudiaspora ngo agiye kuzarongora kandi nawe uwo mudiaspora wasanga umuzi ntawe nzi njyumva gutyo Imana izamundinda njya mvuga ibyonzi nahagazeho ntago navuga ibyo ntazi twikomerese kuri korode tumuveho eh tumuveho uriya mwana umugabo wawe niba ari umugabo wawe niba ari uwawe si umugabo wanje abone ubwambure bwa se yabubonye byagenze gute uriya mwana wanje ni gikomere yagize nari mfite umushyitsi yari yavuye i Musanze bamwita Nirere uwo mwana yewe w'umukobwa wari waje kunsura na warahari nuzabona umwanya uzambwire nakujyanayo ni mu mukamira yari yaje kunsura muri Nyabihu yego arangije araza yanyweye inzoga bya bindabagabo bisabunza mu nzu akaza kandi unguruka mushuka ngo arebe ko naba nasinziriye nyine nanjye nkihwereza nk'umuntu wasinziriye ngiye kumva numva ibintu biri kunyeganyega muri saro kuko akazu kacu ni icyumba na saro noneho ndasohoka neka njye kureba ibyo bintu ko numva byacwekeye ni ibiki noneho wa mukobwa kumbe yanoshe umwana bararanye ari we mwana we aramubwira ati Fili byukurebe arangije arabyuka mukureba nanjye ndi mu muryango isuko yambaye ubusa ni nako namufashe namubwira ko ku ibintu ubukora nibyo imbere y'umwana wawe babirimo n'uwo mukobwa se agiye kubikora igikorwa yageze mushuka agiye kubimukorera ku ngufu umwana wa umwana wanjye arabibona bari bararanye n'uwo mushyitsi nuko yabonye ubwambure bwe Firidaus ubu nanubi yumubwiye umwana wawe nanubi yumubwiye ngo papa wawe uwamugarura arakubwira ngo winyicira umunsi nimbabazi ngusabye umunsi wanjye wiwica rimwe naramwiceje namubwira ntari ko nshaka kuzamubabarira arangije arambwira ngo ma ngo ubwo nyine uzamenye ko nagiye arambwira ati cyakoze twe kubera ko tutari babi nkawe tubonye ubushobozi tukabubona twamufashiriza iyari ariko ntabwo yatugarukira mu buzima kandi koko nanjye nkurikije ibyo yakoze uko yakubise umwana hano akagomba kumumena impyiko akarinda hamujyana muri ribu nabo yabananiye abatuka ni umuntu udashobotse ni umuntu utuka utubaha abayobozi bamuyobora ni umuntu mbese wigize nk'umusazi ku ngufu ku giti cyawe wowe umugabo wawe mwapfuye iki cye navuga ko ukimara kubona kumubona agiye kuguca inyuma ku mukobwa w'umushyitsi wari waje kubasura hanyuma n'umwana wanyu akabona ubwambure bwe ako kanya uwo munsi uwo mugabo yahise agenda ntabwo yahise agenda yagumye mwaho ndumva naramaze nk'amezi abiri ntongera kubonana nawe kuryamana nawe ariko tubana mu nzu umwima se none nese icyo gikomere cyahita kikuvamo umugore w'isezerano ibyo ngibyo byo byari bikuri urumva umugabo utari umwisha ahagaze none se ko nari namuhaye n'ubundi akajya kubikora ntabwo yaransize mu buriri wenda ntabwo irari ryari ryashize yari ridashize se urikorera mu nzu iwawe cyangwa ujya n'ahandi kure
nese ukimara kumufata kucya ako kanyu tayese umujyana mu cyumba ngo ugende umubwire ngo ngwinunguye nguhe ariko Ezekiye wemera ko turi abantu ngende umuntu turi abantu ariko watubwiye ko ari umaze gukizwa icyo gihe gukizwa gukizwa icyo gihe wari utarakizwa ndaguhinginga kubohora ariko si icyo gihe niba wari warakijwe aramaze no kwatura kumucinya ariko Ezekiye kuki wari ugiye kubabazwa nuko agucinya Ezekiye ntago nababajwe nuko yaranciye inyuma sibyo si ubwa mbere yari abikose si n'ubwa kabiri memu nta n'ubwa ari bwa gatatu sibyo ariko yabikoreraga hanze yo mu nzu ako kanya ntago nari guhita mbyakira kuko nge nambaye umubiri kandi buryo umubiri ukora wishimye niba nge narakubitwaga nkajya kwa muganga akankansuringa nkasanga yasambanya handi hantu nkajya kumukansuringe sibyo uriya muganga wo kwa Kanimba yari yaragowe wo mukansuringe Theogene mu byukuri yambaye hafi buri munsi niho najyaga kugira ngo ikibazo cyanjye gikemuke none ubu mumaze kuruhuka kubera amacano bagiye bantumira narabohotse rero mbivugisha ukuri ariko nari ngiye gupfa simvuga ko ntamuhaga simvuga ko ntagandukaga nakoraga inshingano z'umugore kandi zifatika ariko kubwira rirye ryamunaniye yantereteraga no mu matwi akaba nta kibazo cy'undi cy'uburwayi yari afite se ntabwo nakimenya hari gishobore kuba cyamenywa n'abaganga kuko ushobora gusanga nawe afite ikibazo wa muganga utinyuka ibintu nk'ibi akabikora no mu matwi y'umugore no mu gipangu no mu bashyitsi ushobora gusanga ari afite ikibazo mbere y'uko uhubuka wari kubanza gufata umwanya wo kumusengera naramusengeye Ezekiye ntagari ubwa mbere byabaye ni musanze niko byari bimeze sibyo naramusengeye mfata igihe kinini cyo kumusengera maze kumusengera biba ngombwa ko nanirwa numva ndarushye pe ngeze nyuma ndavuga nti rero wa mana we aho kugira ngo ibintu bibe ikibazo ngiyewe ndananiwe nabibwiye Imana rimwe nigeze kurota ikinyabwa kiri kumwinjira mu kanwa kabiri nongera kurota ndanabimubwira kabiri nongera kurota ndi kumukaraba ni nge wabyiroteye nta wabimpanuriye ariko ubuhanuzi bwari bwaratambutse ubundi bwatambutse ndi hano Kigali bwavuze ko umugabo atari uwanjye nkabapinga nkavuga ko ni gute ubana n'umugabo imyaka irenze 10 ntaba uwawe nanjye numva ko gusenya bitandimo ndese bwurumva ubwo buhanuzi atari ubupfu Ezekiye reka nkubwira umugabo araryo warubize kirago mbize ese ko nge ndi umugabo namenya gute ko ndyoshye niba utanabizi rero nge icyo nzi cy'agaciro nk'umugabo umugabo araryoha uzahantu aryoha aryoha iyo wahahiye umugore cyo ni cya mbere nge ndahaha ariko ntago ngucirira urubanza ko dahasi ndagera iwawe yenda ngo binyime ko ntabizi sibyo ariko nge ndi kwivuga umugabo iyo yahashye mu rugo akambi ku mugore nta munezero urenze uwo va no mu kabare wasinze ugere mu rugo sheri bimeze biti ibyo usanze yaguteguriye wakire ariko ntutongane cyangwa ngo urwane icyo gihe muzarwubaka nicyo kintu nabuze ya icyo narakibuze abahanuzi watubwiye ngo baguhanuraga ngo bakubwira ko urugataru rwawe umugabo atari uwawe bakaba batari bakuze se wenda hari igihe umuntu abakuzi umwe yaranze aza amateka yanjye wowe naramupinze ariko wa kabiri wa hano Kigali ntabwo twari tuziranye kuko twahuriye Kadesha nta n'ahantu yaranze ni nawe wampanuriye ko Imana igiye kunshyira kuri cano ikazampa inshuti z'umugisha ikuye hizo umuvumo zinave z'umuvumo hazi z'umugisha kuko burya hari ahantu se wari wabona Satani akora adakoreye ku muntu adakoreye mu muntu wari wamubona nese Imana ikorite nese mada birashoboka ko ushobora gushaka umugabo mukamarana imyaka 10 wowe ubwawe utaramenya ko uwo mugabo ari uwawe nanjye byari byaranyobeye kuko nge namukundaga numvaga ko bitashoboka wese warebaga wabonaga ari uwandi
we nawe wakwireba ukabona uruwandi nge numvaga ko ndi umugore we nawe ibyo yatekerezaga simbizi ariko ze kiyereka nkubwiza ukuri ndi muri ba bantu niyo wabaza ahantu yakoreye mu gisirikare yakoreye ahantu bita ntebe yingwe mu kinige ntabwo yabaga yampahiye ariko narasambanaga nkamwibuka natekaga inyama n'ubugari nkabishyira mu sorori kare kare saa 11 nasambaniye nikuriye ku giti cyanjye nkabifunga neza urumva nubwo nasambanaga ariko naramutekerezaga nkabimushyira ntebe y'ingwe nkabimuha akarya yabafite igihumbi akangurira fanta nkamanuka nkataha ntabwo namukundaga Shara kwa shamwa abagore mwe mwagiye mureka kuturya ugakunda umuntu ugasambana None se ahantu ntari gusambana ni Hezekiye nta wacu niko nakubwiye nagiraga nta musi y'urugo nari buhinga ntabwo nigeze niga ngo ndabona akazi sibyo nta kindi kintu nakoraga nacuruza gurumogi sibyo nkanarunwa kandi niko kazi yansanzemo urumva ryarari kugira ngo rimvemo ryagombaga gufata igihe kirekire Kuko ni wa mwoga yansanzemo none se kankubaze mada umuntu udafite akazi muri iyi minsi akaba atarize ari gitsina gore ajye gusambana kugira ngo abeho nge ntago nabimuhana ariko nge niko navutse nisanga kubera ubuzima bw'inkomoko navuga ko ari cyaha cy'inkomoko namye ari byo ndimo kubera ababyeyi kugira ngo mbonaho ndara mbone icumbi mbone ukombaho noneho hari igihe niyahuye ku mugabo we nuwa kabiri ako kantu ntabwo warukase nigeze kugira ubuzima n'ubundi bubi njya ku mugabo mwiyahuraho twavuganye ko turi bubane arangije arigendera ngeziwe nicurugi watsanga mu nzu urumva nari ntari sinari nari yanze ujya kwishyingira ku mbaraga umva kandi biraba ubwo si uwo mugabo ntabwo twavuga ko wamufashe ku ngufu na yarakuze ariko hari icyo byari bitwaye ko byagenda ko namufashe ku ngufu cyane rwose kandi nawe yarabinkundiye Imana yamwijyaniye ntabwo twabanye nabi safari yavukaga muri Kongo twamaranye imyaka itatu yatwaraga ibikamyo bijya muri Kongo abarapfuye iwabo ni igoma aho bita kwa gasuku urahazi cyane w'umuzungu urumva rero nari narashatswe mu bantu bakomakomeye arakana se byibura mwigeze mubyara ntako nawe ngo yari yarashatse umugore ntiyabyara nanuye umunsi nta mwana urakuva mu nda nawe rwose nawe kere kuwondera niwe mwana wanjye niwe wita umwana wawe niwe wanjye akaba ruwande nuwo ngo twatandukanye nuwo ngo umugabo wawe mwatandukanye nanuye umunsi uracyamurerera gore uracyamukunda oya we namuvuyeho umugabo wanjye ni Firdausi Firdausi kandi ari umukobwa ni impoza marira yanjye niwe umugabo wanjye niwe byose kuri nge kandi niyo niriwe nirukanka nkabona ikiraka cyo gufurira umuntu mba nzi ko yenda n'inkura bibiri igihumbi ndi bukimwohereze ku ishuri akaza kunywa amata Uwo Firdausi niwe yagwo yishyura ishuri niwe yaguriye ibyo kurya niwe yaguriye ibyo kurya kumushimira ejo bundi rero aravuga ati iyi mpano uzayimpere yago dore namufugiye impano imeze ite noneho iyo mpano nange cyanyereka iyo mpano namatsiko ijyanyereka iyo mpano Firdausi nuko umva uko yabikoze namatsiko nange yanze kubinyereka mu gihe smart garu ari gusebya yago Firdausi we amufungiye impano nukuri yamufungiye impano uriya mwaka ushize yarayifunze na nubira cyahari nuko rero twikomereze uyu mugabo waciye inyuma nawe akaguca inyuma kugira ngo mubeho we nawe mwaje gutandukana gute bapfuye iki ubundi uyu mugabo yazize inshuti mbi niko navuga ngewe nazize inshuti nziza kuko nabanye n'abantu basenga gusa sibyo abenshi baranyubakira bakumva ko nshobora kubaka ariko we ntiyabyumva yego nkabwira yo wa mugabo we
igihe turimo ntago ari cyo kujenjeka sibyo biba ngombwa ko naka iyo keredi nguri kibanza mu Bugesera kwa muramu wanjye noneho uwumve ko ibintu byose yabikoze yarabipanze ikibanza nicyo yahereyeho kugurisha ubu none aha nta adresse y'ahantu nshobora kubaka hahari amaze kukigurisha ndamwihorera nge burya ntacyo mfana n'ibintu burya iby'isi ni iby'isi ndamwihorera nibwo yagiye no kubyo mu nzu nabwira baranampamagara ngo ko arimo kugurisha ibintu nabwira mu mwihorere anyurwe ngeze aho ngaho natemana nawe ndebyo uko ansize bya mbere igikomere ni mu mwihorere hari igihe yenda ari bubijyane umva igitekerezo cy'umugore hari igihe ashobora kubyimukana hari buge yenda akazasubira inyuma akadusaba imbabazi tukongera tugasubirana ariko we yafashe ibintu byose byose byo mu nzara bigurisha nge nari nahukanye n'umwana nziko dushobora kuzagaruka muri rwa rugo ariko we ntago ariko yabitekereje ntabwo ari n'umupango we yari afite we yashakaga kunyikura mu buzima nkamuvira mu buzima biba ngombwa ko n'umwana yanga kumukurikira kubw'ibyo yamukoreraga ibintu ku byagenze mwigeze musezerana twarasezeranye mu murenge mu rusengero oya ntago twasezeranye mu rusengero wumve ko no muri ubwo buraya nubwo nabukoze nka muci inyuma yaraje mu byukuri nawe yari yigeze gukizwa biba ngombwa ko twicara ubwa mbere yaradutaye tuba mu buvumo amezi arindwi tutageraho kuba umuntu bita Rudomoro atuye impande y'ubuvumo mu rusesi manza hari amucyuve tuzajyanayo nzamukwereka niwe wari diakoni yampaga amazi n'umwana akamuha amazi umwana agapfunyika amabuye agiye ku ishuri urumva urumva icyo ni icya mbere ubwa kabiri yongera kudutaje muri Kigali buriya twaje nk'abamwototera ngo tumusange i Kigali urumva ko namukundaga mu by'ukuri we ntiyahaye agaciro ibyo ndimo gukora ndihiringangira gute njya muri iryo rondo kugira ngo mbone ko twabona ubuzima urumva niba naratsiyo kredi kugira ngo ngure icyo kibanza akakigurisha mu by'ukuri si uko ntashakaga kubaka izi kintu n'ukuri niba ari ikintu cyari cyarananiye nari narabwiye n'Imana nari narayibwiye ngo mana unyatse umugabo waba ungerageje n'ukuri muratandukanye ubu uriho udafite umugabo cyane nese mada kwa tubwiye ko ubuzima bwawe n'ubundi nta cyerekezo ufite nta cyerekezo kandi ukatubwira kukijijwe kandi ko hari ibyaguteraga gusambana kugira ngo ubuzima bubeho uyu munsi wa none muri aka gakizo uhagazemo buryo uri kwitwara gute uri ingeso nziza ese kwihangana birakunanira akagira n'umugabo kwinjirira aho kabyaranguze no kuduhaka nimero hagira uza kwirwana wakirikara yesu abamwe oya ibintu byose biba hari ishuri kandi ugomba no kubyakira kuva nabivaho nabivuyeho mbivuyeho ubu nsubiye kubirutsi noneho naba nabikurusha ibya mbere gukizwa neza ni byiza no gukizwa nabi ni umwako nshobora kuba narakijijwe nasubira inyuma ugasanga ngiye habikurusha uko ndiho kubera ko namenye Yesu none ahantunzwe no gusenga nicyo kimbeshaho kandi nshima Imana yabaye nshyiriyeho firigo ufite firigo yashyizeho firigo irahari y'Uwiteka cyane ko hari n'uwamamagaye ngo nkuzanire amafi tubikore tubirangize nabwira nti inshuti yanjye niba waruje ngo tubikore kubera uri bumpa amafi yigumanire mu Bugesera hano Kigali nzabona ikiro nkirye bizanyura ariko wanze amafi kandi mu kiganiro numvise waravuze ngo umuntu azanye taje ukayira akayirambikaho washumura ariko wibuke ko umunyamakuru urumva byageze nyuma ndamubwira ntusibye ko nyine twarimo dutebya nyuma yaho namubwiye niba waranagikurikiranye naramubwiye ngo buriya niyo twasasikarito hari urukundo byaba byiza
etaje nshobora kuyijya merega nkayiririramo. Umuntu ashobora guparika imodoka, wibuke ko yambajije ngo mbese umuntu azanye imodoka, niho twabihereye. Ntabwo wamwemera. Ntabwo jyewe iryo rari ndifite. Fitira riryo kumva ngo mbayeho neza byamfasha. Ariko bitavuze ko ntafite umubiri. Nambaye umubiri. Nambaye nyama n'amagufwa ndareba ngacumura. Mu byukuri umuntu nkeneye numpakeyo. Kandi kumubona muri iki gihe biragoye. Kandi ufite firigo. Haragiye mu firigo. Nese ugira ngo firigo yo ntizagera hikarangira. Izagera hishi. Wenda ahubwo tubwire ngo hari igihe nyama nkajya kumva firigo nyine kubera ko firigo burya ikonjesha. Hariho umuriro. Hari igihe rero umuriro ugenda. Hari igihe ugenda. Hari igihe ushobora kugenda. Aha. Ahubwo ngo nk'umuntu agufatiranye umuriro wagiye kuri firigo. Yagenda ubwo nawe urabyumva rwahari. Nese sindi umuntu. Nese nishushanye. Nyamara uraza kuma nimero. Aha. Kuri Kiranuka TV. Iya. Umuriro wagendanye. Oya. Bazahura. Abo nabo nshaka rwose nabo nshaka mu byumve nk'ukuri kuri Kiranuka TV. Ni by'Imana, ni bya Yesu. Kandi bya Yesu ni ku murongo. Iyivuyemo hinjira mundi. Urumva? Nigeze hari umuntu wigeze kuvuga ngo jyewe nguba agakiza ndakarambitse ngo ngashyize hasi ndaje duhangane. Akimara kwambuka umuhanda we yasize Bibiliya imodoka ibiramugonze. Imaze kumugonga wari umukurikiye aterekana ifatire kano gakiza. Uwungutse ninde? Uwungutse ubwo ni uwamugonze, ni uwafashe agakiza. Ubirimo utabirimo. Ubwo se wapfuye niba Imana yarahise imwereza aho ngaho. Imana ariko ntitukabeshyere Imana, tuzakinisha Imana. Iyi Imana yacu ntabwo ari iyo gukinisha. Imana yacu igenda imbere tuduruwa, ntabwo ijya igenda ku ruhande. Nibivuze ngo zekere nzagutabara, ni nzagutabara. Nibivuze ngo urapfa. Nta kizabikuraho. Rero ntabwo nzakora ibibi ngo mvuge ngo nzezwe iki gihe n'iki. Ahubwo twiyeze bigishoboka. Twiyeze hakiri kare. Tuvuge Imana twabonye. Tureke kubeshyera Imana. Tureke kuvuga Imana tutazi. Reka gutanga ubuhamya butari ubwawe. Tanga ubuhamya bwawe. Nk'ubwawe nagiye nkurikirana. Reba gupfusha si ibyago. Noneho reba aho ugeze. Ubu se Imana ntiyagushumbushije? None se niwe wari ufite amakuru? Yaratwitse harahiye. Tureke rero kubeshya. None uriya ntiyazanye umugisha. Uriya mwana wawe yazanye cano azana umugisha mwinshi. Nanjye rero icyo ntegereje. Hari igihe nanjye umugabo wanjye w'umugisha yazaza nkabaho neza. Ibyo Imana yansezeranije yenda bikazaba muri uwo mugisha. Niko njye nabivuga. Ikibazo nshaka kukubaza. Utubwiye yuko wakoze ibyaha ndetse unanga abantu biyitira abakozi b'Imana ariko nyuma bakaza gukora ibyangwa n'amaso y'Imana. Yego. Ni ikihe kintu gikomeye uyu Yesu Kristo yagukoreye cyatumye umurutisha ubusambanyi wakoze? Ikintu cyatuma mvuga kuri Yesu ho gake kuko muvuze bwacya bukira. Yesu yankoreye ikintu gikomeye cyane. Mbere na mbere yampaye amahoro yo mu mutima. Kabiri yampaye agakiza. Hari indirimbo njya nkunda kuririmba na gakorasi. Kajya kavuga ngo Yesu ni inshuti yanjye sinzamureka. Namuhaye ngo Yesu ni inshuti yanjye twahanye kado. Namuhaye ibyaha ntiyagakiza. Nubwo namuhenze yarirengagije. Yangiriye neza sinzamureka. Ntago nzamureka. Yampa amahoro yo mu mutima ntafite ababyeyi. Yambereye musaza wanjye nta muntu n'umwe ndeba. Arangije arambwira ati nzakuba hafi. Imana yabwiye kuru ngo nzakugenda imbere. Ahataringaniye mparinganize. Ariko abantu bo baba inyuma. Abantu bari inyuma icyo gihe. Rero ubwo buraya narakubitwaga nkankura umugi nkakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Nkarwana nta cyiza nigeze mbubonamo. Ariko ngeze muri Yesu yampaye agasura keza. Nari meze nk'umutaramu.
ninywera kamogi nawe wari ubizi byo kugapupera ka sangrine kararyohaga kada sangrine urayizi ayo sinize nige uzayibaze pasteur Theo. Sangrine iraryoha iyo wayishyiraga mu muzingo wawe ahasigaye ukicara kerike pare ugakubita isigara yawe yabaga iryoshye kuko nazikuraga hari yigoma akabura nakaranguraga 25 y'amanyarwanda yego kakagurisha 70 yinaho yego urumva ntubakire twari abataramu cyo giye faranga ryari rihari yego waba wakanyweye wanyweye mitsingi yawe wa mugabo uri bukugere urumva uri mukinya nta n'ikintu na kimwe wumva icyo gihe na Marie Jose irakuragira ugera ukayikezereza ukumva ko ari umuziki umeze neza Marie Jose uzi ukuntu uyibona ukabona ari bafure nziza ya ikakuyobora ikagizunguza umutwe neza ubwo rero ibyo bintu byamvuyemo bimpa agaciro ko kwakira uko Yesu yatwitangiye rero niba njyewe kuri kamera ndi kwerura ko nari indaya n'umugabo wanjye arabizi naramwihane ndamubwira njye nari indaya nzamamaza kugira neza kwa Yesu iki gitenge nambaye nuko nakijijwe iyo ntagera kuri kamera ngo mvuge ngo nakiriye Yesu ndera n'umwana utari uwanjye mubera mukasu kandi mufata neza agomba nambaye neza sibyo nese urumva niba yaranyimbitse akampa amahoro yo mu mutima none aha nkagira umuntu nyakira akancumbikira ndi mu buraya ntiwandeba ukavuga ko bingegereje kukwiba none aha ngiye wancumbikira Yesu agira neza rera araryoshye urumva ahantu yankuye yankuye kure yankuye rode bari kwa makiri none wowe uramuzana hano kuri kamera uramuvuga uko wishakiye ngo imana urayize wari wayibona nigeze kuryama impamvu twavuze kuri korode niyo namugarukaho nigeze kuryama ndwara umugongo kubera gukubitwa n'amatwi noneho ndi muri kine ndaryama icyo gihe numva ijwi rirambwiye ngo mwana wanjye ngo iyo ubyaye umwana ukamupfusha nkubabara ndavuga ngo ndababara none kuki ngewe ndimo gupfusha mugaseka Imana iri gupfusha tugaseka tukajya kuri kamera ngo yaba yararimbutse za kiyeri ngo yaba yarapfuye uramwicuza icyamuremye uzi icyatumye aza ku isi uri kuvuga muri Bibiliya kandi uko ubivuga si kubikurikiza none hamagara umupasiteri usenga kandi yirirwa hano urakavuga n'ibipatose bikaza kuri kamera wihangana umumpamagarire uretse wowe wakira abantu ra ubanza wowe utaraba umustari cyane ntago wari wamamara wowe uracyari mu mana uracyabirimo neza nurangiza umuhamagara umupasiteri azareba kuri telefoni nasanga nta prise iriho ntabwo azakwitaba wapi aba diaspora nibo bari gusengerwa n'abapasteri gusa bari kubatekera imitwe umunyarwanda sara gusengera wowe umuhiki mwagurishije impano z'Imana nkaho wagiye kuri kamera uvuga ngo Yesu agira neza uhamagaye wa muntu muvuganye ngo nukuri ngo mpa amafaranga ngo mpibike Imana yabagurishije impano ko mwe murimo kuzicuruza heko abenshi baba bavuga ngo impamvu mwe mwamubura na gutyo nuko ntayo mufite niba abo bayatanga bayafite se ntibatange ntazo dufite nyamara n'uwarosa abayifite kashi ntazo mufite kashi none se amafaranga ko muyasaba mukabeshya nyuma yaho Imana ikabanika kandi nkababona ngiye udafite izo mpano zo kujya ngo shara bagando dopaye iravidevaya yanitse bande ewe yanitse bande buriya se uriya basohoye n'akamatera mu nzu yamwanitse gake uhe yese njya mbamenya n'amazina w'amakostimu mutabazi se yee ese kura no kumwanika se none se harya ngo na apotre ba apotre aponso ni minyone naho abandi barabeshye apotre wahehe mwimitswe n'abantu minyone na aposo minyone minyone niba ari aponso niba ariko ari mu kindi kirenga se ni waba ushaka kandi ni umubyeyi kwishakira inshuro kwa minyone ntago niyo ntasengera yo nasenga ariko agira impuguro nziza kandi ntabwo yari yaza ngo yanike umukozi w'Imana kuri kamera wari wamubona
simbizi azahugura ababyeyi umugore umugabo umugore mu gikari umugabo mu marembo akakira umuntu ntawe yitayeho uko areshye ko bakunda kumugereranya usanga bamuvugira mu rwongororo ko nawe adakorera imana Ninde wamubonye ko adakorera imana afashije abangana iki uwo wabivuze afashije abangana iki ariko we niyagiye kubafasha abishyira hariya yishuriye abangana iki ntaranyishyurira sindanabonana nawe ariko nigeze njya mu giterane iki araducumbikira turya inyama tuvuye mu ntara kandi tubaho neza kandi ntawe yarobanuye ngo ntarara kuri matera Nshimye n'Imana uyu mwaka washize nasangiye n'umustari yewe uzakiyeriwe nasangiye n'umustari we witwa ariko mana ntabwo ajya nena tasiye Titus twarasangiye yewe nabaho nabonye umuntu dusangiye ari umustari Imana izaguha umugisha rata kamerama njya guteka nanjye dusangira zamvuge neza umva tasiye nta nena nta nubwo yanennye bashyize ku meza azunguruka yo mu bakire murasangira bicara mu bakire ndavuga nti ubu ndi kumva ko Yesu agira neza none siyo nta kiragakiza urumva ndi kuvuga ibigwi bya Yesu ubwo nta kiragakiza mba narasangiye na tasiye Titus n'umugore we yubahwe uri umuntu w'umugabo n'indirimbo ririmba ziramfasha Ah ugeje jukora mwami mbaye ngushimiye oh, hallelujah ndabyibutse ibyo wankoreye mwami data mbaye ngushimiye wanza huye nari mfuye ruhi ndakwi nyamara wari upfuye umuntu wabaye indaya iyo ndimbo igifasha yatasi yigimfasha nari mfuye rubi nari ndi mu baruzi 250 nibo nibuka ubwo abo nabo nibuka ishu ni bangahe yes ubwo abo nibuka ntabo na numwe Shari wayo kireka yavuze yuka hagurukira mwijana Kurex Lodge bizaje ijana Sugira ta ndi sugi Ewe kireka iwanyu baroga nuterekwa yabibona Ubwo ni nkuwa nabesha ngo ndi sugi Ni nkuwa nabesha ngo ndi sugi Wapi Kuva wagakizwa uravuze ngo ni nkuwa wabesha ngo uri sugi Kuva wagakizwa Yesu kuko nta mugabo muri kumwe Yesu muciye inyuma kangana Nta munsi numwe ndamuciye inyuma kandi ndi imbere y'Imana ndarahiye nago ndamuci inyuma abagusabye kumuci inyuma bangana iki ni 27 erega mfite agenda mu rugo nubwo ngo umuntu wese ugusabye ndamwandika ntago ndimo oya nacyagiye watanze ikiganiro duhura uhita wigendera ntabwo urantereta unerese nabivugira nubwo ari kamera yawe nakwandika nti na Ezekiyeli nubwo ankoresheje ikiganiro yaransabye ntago njya mpisha amase erega ni kenshi twabikiye abadayimoni amabanga ariko ubu noneho satani ngiye naramusenyeye nimo ndamusenyera nta bya satani nshaka kubera ko Yesu ari kuntera kubyibuka ngo tubwire nk'abangahe babatumishe bagusabye numwe uzi unazi fizikare unazi kuri cano anajyaho ntawe mvuze nzamuvumba oya abanyamakuru namwe muze kugukora oya naramwanditse ariko ubwo azwi n'Imana ubwo surumva ryabanga uri kuvuga none se nanye oya reka nkubaze njyewe ndi kumena iry'umugabo wanjye wandongoye none uragira ngo mene n'iry'uwanterese kandi uvuze ngo ngiye naramutse mbikwatse ntagutereta nuko ndi kuri cano yawe nuko ndi kuri cano yawe wese uwo wamutubwe tukamubwira oya ntawe nkubwiye oya n'ubundi arabaka kandi nta munsi atabikora Uzi? Usekuza kumunyongorera. Oya ntago musenye namuretse. Kandi uri kubakira Satani? Oya. Nawe ntabwo muvuze. Niba ubinshakamo ntabyo ndi buvuge. Uziko utarakizwe ngo maramaze ni. Naramaramaje. Namaramaje. Impamvu mugira ibanga. Ahantu ndi bwemere yuko.
wakijijwe ndamukubwira mu gikari oya reka ntawe navuga gikari mumbwira ariko naha nibwo ndi bwemere ko wakije nawe nawe kandi nemere ko satanu tajye umugira oya ntabwo ndi bumuvuge ngaho mwarabikoze we nawe nabyo nakoze iyo mpamvu muhishi yiba oya imana irabizi yo mwijuru burya niyo mucamanza wakijijwe ntabwo nigezemo kandi biri seriye ntabwo nigezemo ariko subwi yaza guhura nawe fizibure bayikubye niyo mpamvu njya nirinda kugendagenda ko nshobora guhura n'umuntu kubera ko ndi umuntu nanjye nkabikora agatacomokora fizibure ako pya nazagira ube uzirarira kuri cano nakazi iki ubu ndamutse ngiye nkahura n'igitsina gabo kabiri gatatu nukuri nabikora bantu b'Imana byumve ngenda kijijwe uyu mubyeyi munsabira imbaraga kuvugisha ukuri mwabyumvise munsabira imbaraga ikomereza ho firigo uwiteka firigo ukomeze uyu mucomekere nukuri turi kugenda tugana ku musozo yego akora nanone gutunga abantu ba barafu niko mishavuze umwuka wa barafu wakwibonera umugabo utegereje ibyawo none se amafi yu yashyizemo ntuyakuramo ukabanza ukayashyira mu mazi kugira ngo ya barafu iveho ubwo rero uwo wundi nawe azashyiraho mu mazi kugira ngo barafu ivemo turi kugenda tugana ku musozo twagiye ubayeho mu buzima bumeze gutya uyu munsi wa none rero ukora kujya nkunda gusoza n'umuntu n'umugore utabana n'umugabo kandi akaba ahamya ko abayeho kubera Yesu ubuzima bw'abantu babayeho kubera Yesu ndabuzi kuko nanjye mbayeho kubera Yesu aya masaha unambajije ni note ya bibiri kugira ngo nyibone narinda gupfukama kuko ibyacu biva kuri ma viyoloji uyu munsi wa none nk'umugore ubayeho kubera Yesu kandi udashaka gusambana kugira ngo abeho ubayeho mu buzima bumeze gutya Ezekiye urakoze kumbaza ako kantu yenda kare no kuducika ahubwo gye narinzi kuri bumpe n'igihumbi umunsi nkagura ibirayi ni ukuri ku Imana nkubwiza ukuri mbivugiye kuri kamera nunsanga mu mufuka wanjye arenze kino giceri kijana mfite unkubite niyo mpamvu rero kuba mbayeho ntabwo ari ubuzima bwiza isi ni ishuri inshuti ni umukoro kandi Imana izazira mu bantu ubushize umuntu yarampamagaye angurira agafuka k'umuceri Imana imuha umugisha ni nawe wanyambitse iyo nagiye nkabugirirwa umugisha nkabona ikiraka cyo gufura ndarya iyo ntakibonye nsengera amazi nkayanywa hari amasengesho bita ayagahato habigiye nyakoze Imana hakabigiye ntabariyemo uko niko mbayeho niko kuri kwanjye furira abantu nubona n'ibiraka uzampamagare nubona naho bari gutanga ikiyede batari bunyake ruswa y'igitsina nzaza kuko ibintu by'ikigiye byose ni za ruswa ariko uzamfashe ngewe nshaka akazi nshaka abantu bankunda ndashimira abarundi ukuntu bakundana abarundi n'abana beza bagira urukundo ndabakunda ubundi nzaba ndi Bujumbura umva nzaguherekeza nzaba ndi Bujumbura we muranyiteguye abantu b'Bujumbura kuri abarundi n'abana beza nkunda abarundi nkakunda abantu bari muri Canada nkakunda n'abantu bari muri Amerika abo bantu n'abana beza baraguhumuriza nubwo bahuye n'abatubuzi benshi b'abapasiteri n'abakozi b'Imana ariko ngo hari ibihumbi birindwi bitarapfa kamera bayari kuva umugabo yanta nukuri hari n'uwanyishyura ejo bundi nzu bari bagiye kudusohora mu nzu mbana n'undi mu mama arancumbikiye niwe ufite mw'ibikoresho byinshi niko nabivuga ariko antizaho kuryama urumva kurya nahamana nawe nta mugabo afite ngo duhe nimero yawe ya telefone ni 8-2-6-2-8-9 ongera uyisubiremo 0-7-8-2-6-2-8-9 ibaruye kuri Mutuyimana Clementine ubaye abitse isura muri Nyarugenge kandi uzakurikirana kino kiganiro uzantera amabuye nzamushimira
nawe nibwo bushobozi azaba afite ariko niba udafite n'ubushobozi bwo kumpumuriza uzihangane ureke kuntera amabuye menshi uzashyiremo imiyaga unyure mu gikari nkwereka ibimenyetso bifatika by'uko ibyo mvuga ari ubuhamya bufatika nkwereka n'ibindi birenzeho bitari bimvugiye ahangaha ni byinshi cyane tuzajya tubagezaho ndi kumwe namwe igihe cyose nigeze no kumva uri kubaza ngo amakuru ngo ya chano ngo nawe ugiye gufungura chano chano irafunguye ariko nta bushobozi ndabona nta kamera mfite ariko ukise kandi none iyo chano yitwa vugisha kuri Firidausi ngaho re yego niko yiturangire neza yitwa vugisha kuri Firidausi uze kumpa link yayo ndayigu pininge muzi n'abaze kuza kuyibona mu buryo bworoshye yego murakoze cyane itse zingahese ntabwo irajyaho ariko iraza kujyaho bakunzi mudukurikira umunsi ku wundi jya kuri vugisha kuri Firidausi ukore subscribe usharinge nanjye ntere inkunga ibiganiro bye biriho umutere inkunga niba ushoboye no kubona igihumbi cy'uyu munsi yari arimo aranyaka uwo kabyara ndakwingiye nokore ne do reka nkubwire nta ikiro kibira cyabaye 500 nokore musengera boya 700 iyi ni 700 ibya 500 ni bimwe by'umweru ariko nacyo kukibona ni ibiro ari abantu bari hanze bagira umutima w'imbabazi nokore basengera abantu bari mu Rwanda nokore reka mbabwire n'abantu